Nk'uko nabivuze match ishize, Magadi ntabwo ari ekipe yoroshe. Mwabonye no narayibone mu mukino ushize, igihe yarimo gukina, nabonye ko bafite abakinyi bafite ishaka. Nanjye nicyo nashizemo abakinyi ishaka. Mu gihe babonye ikarata y'umutuku, nababwiye ni tugomba kuzamura imipira yo gutera imbere, tugomba gupostinga imipira, niho tubona amahirwe yo gutsinda. Yes coach, ni umukino wawe wa kabiri nka interim coach, amanota 6 kuri 6, ubona ari iki cyahindutse ugereranyije n'imikinire ya mbere y'umutoza wagiye? Nk'uko nabivuze ubushize, buri coach afite uko atoza ekipe. Jewe mu butozi bwanjye nkunda possession de ballon, kandi imikinire yanjye yose sinkunda gukina uko kuzamura imipira kuyijyana vuba vuba imbere, ahubwo tuyijyana vuba vuba duteye amapasi tugashika n'ingoga ku izamu, no gushyira cyane cyane kuba abakinyi ubwidegemvye bwo gukina mu mutwe, bakidegemvya, bakamenya yuko bagomba gutsinda kubera bakinira ekipe nkuru. Ni ekipe nkuru, Rayon Sport ifite izina, bagomba gukina ku izina rya Rayon Sport. Ya. Coach. Ikindi kibazo, abakinnyi Uretse gake, uretse amazuru. Coach, abafana twari turimo turaganira hariya ntabwo bishimye. Ikipe y'abakinnyi 10 guhera ku munota hakiri kare cyane mukaba muyitsinda igitego 1-0, ntabwo ubona ko hari ibindi byinshi mwagakwiye kuba mwari mwatanze mu kibuga? Nta mukino woroshye. Ari ekipe ikina 10 igatsinda ekipe iri 11. Ivyo by'abafana ni abafana, wavuze ko ari abafana. Mu mukino mu kibuga ni ibindi bintu. Umutoza, abakunzi ba Rayon Sport bamaze igihe kinini cyane batabona Fall Ngagne. Iyi minsi niyo batekereza ko yakagombye kuba yarakize. Twizere Fall Ngagne ryari? Bivana n'umuganga. Jewe ubu yatangiye, we na Sumani nyene batangiye gukora ku mupira, kubera ibi n'imitoreze ndimo gukora, ndabashinga nk'aba pivot badakora contact n'abandi ariko bagakora ku mupira, posting umupira, bobo babiri bakaba aba pivot vuba. Peut-être ni umuganga, ibi ni umuganga, ariko batangiye gukina n'abandi. Ikibazo cya nyuma. Ikibazo cya nyuma, reka nyikubaze. Twabonye abakinnyi babiri utakoresheje ku mukino ushize wa Rutsiro, Adama Bagwego ndetse na Cindy Jesus Paul. Ni iki wababonyemo wahisemo kubifashisha muri uyu munsi? Cyane cyane Jesus nabonye ni umukinnyi ashobora, kubera iyindi ekipe yari yakinye iri 10, nabonye ko Jesus we akinira imbere cyane kuruta Prince, afite na technique, bararutana. Bivana n'imikino. Na Adama ubushize navuze ko na Tony si umukinnyi mubi, ariko uraba n'aba ingene basimburana abanyamahanga, nicyo cyabaye. Coach, umukino Urakoze cyane.